Nitwa Shema na Tete Brian cyangwa se MC Brian. Naragize igitekerezo cy'uko nk'urubyiruko abenshi muri twebwe twari batoya tutigeze tumenya urugamba, ubwitange ndetse n'ibintu byose Inkotanyi zaciyemo zihagarika jenoside ndetse zinabohora igihugu zanyuzemo. Nagize igitekerezo y'uko twaza gusura ino ngoro ndangamateka igaragaza urugamba, ubutwari n'ubwitange bwaranze Inkotanyi mu guhagarika jenoside. Niyo mpamvu nahurije hamwe urubyiruko ndetse n'inshuti zanjye kugira ngo tuze dusure ino ngoro ndangamateka. Umujyi w'u Rwanda arawubura ntwari, umva urugamba ngo rurahinda. Abanyapolitike rero bari barinzwe n'ingabo 600 za FPR Inkotanyi zari ziri mu mutwe witwa Batayo ya gatatu. Izo ngabo 600 nizo zabaye imbarutso mu rugamba rwo guhagarika jenoside, akaba ariyo mpamvu ino ngoro yubatse aha ngaha. Ukuntu bafashanyaga bavura abaturage, ukuntu babashije kurokora abantu babaga bari mu kiliziya ahantu hatandukanye. Nk'urubyiruko bidufasha kugira ngo tumenye aho igihugu kivuye n'aho kijya, kandi bikazadufasha kugira ngo igihugu cyacu, ubusugire bwacu dukomeze busigasire, tuzatere ikirenge mu cyabo kugira ngo igihugu cyacu gikomeze kibe indashyikirwa. Amenya umubare w'ingabo zabaga hano muri iyi parliament zari ingabo 600. Ikindi namenye nuko hano ariho hantu havurwaga abasirikare babaga bakomerekeye ku rugamba, cyangwa se nabwo baba barembye cyane bakorerwa ku bitaro by'ibyumba bikuru bya RPF. Ngiye kunsubizamo kumva ngize ishyaka ryo kujya gutwara, ikindi nakangurira abandi bantu bataragera hano. Mu by'ukuri harimo amasomo atandukanye, harimo kwiga, hari abari bato cyane cyane nifuza ko bagera muri uru rwibutso kugira ngo babashe kugira ibyo biga batazi, yaba ibyo bumva baze babone koko ko ari byo, atari ibintu by'ibipapuro. Hatashye umujyi w'u Rwanda rurambikana iwe, umva urugamba ngo rurahinda. Amahoro n'imigisha bane nawe mwese, mwarakoze cyane.